Njya senga Imana ikambwira yuko izankura w'igisuzuguriro kandi kambwira ngo aho nasebeya aho nandavuriye aho naririye ubusa aho nambariye ubusa niho izamera icyubahiro. Haleluya. Reka nkubwire ngo nubwo uyu munsi wa none ahubona hari umusozi usebeye hari umusozi usuzuguriwe hari umusozi wamburiwe w'ijambo. Hari Imana igisubiza abantu ijambo. Hari Imana igisubiza umuntu agaciro. Hari Imana ijya yongera ikarengera bera. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu Dawidi avuze ngo kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Imana ishimwe. Ngiye kubasuza bene data, amahoro y'Imana ababeho aho muherereye hose. Turabasuje mu izina rya Yesu Kristo, umudusurize nabo muri kumwe n'inshuti zanyu mu izina rya Yesu. Turabakunda, turabashimira uburyo mudushyigikira mu buryo bwari bwo bwose, kudukurikira ni inkunga ikomeye. Kudukora share kuri bagenzi bawe ni inkunga ikomeye. Uburyo umuntu ashyigikiramo ni bwinshi, ariko turabashimye. Nawe wisanze muri Second Chance Ministry, wiyumvemo ikaze, turakwakiriye n'ukuri, umve ko tukwishimiye kuba watwiyunzeho kugira ngo dukorane uyu murimo wa data. Wiyumvemo ikaze kandi wisanzure. Aya ni amahirwe data yatwihereye, umwana w'umuntu azitazigera tuvusha, kuko hari byinshi byari byaratuvushije. Abo twizeye, abo twakunze, ubukutamenya, ibi byose byagiye bidutwara amahirwe, ariko Imana yatwihereye andi mahirwe. Rero turabashuje, wowe twisanzemo bwa mbere, rero turakwinginze ngo ukore subscribe kugira ngo ujye ukurikira ibibera hano byose. Turakubwira ngo ni byiza, duhishiwe byinshi cyane. Ni ukuri, uko bwije uko bukeye, tugenda tubona amashimwe y'abantu benshi, yaba mu makomanteri, yaba badushima, yaba baduha ibyifuzo. Ntabwo ari ukuganira gusa, mwaduha n'ibyifuzo, mwatugira n'inama. Icyo uzakenera cyose uzisanzure muri aya mahirwe data yatwihereye. Njye uri imbere yanyu rero uhagarariye Second Chance Ministry, amazina ni Mukamurenzi Zulfati Debora. Kubambonye bwa mbere nyine ndabibwira, abo dusanga ngo muranzi, Imana ibahe umugisha. Uyu munsi rero ntabwo noneho ndi njyenyine, ndi kumwe n'umukozi w'Imana, umuhanuzi w'Imana. Twarasenganye, twagiranye ibihe byinshi muri uru rugendo, twigeze tugirana ibihe byinshi cyane byo gusengana. N'ubu kandi no mu murimo w'Imana turi kumwe. Uyu munsi nabyifuje cyane ko aza kugira ngo tuganire, atubwire amwe mu magambo y'Imana. Reka mureke abanze abibwire mu izina rya Yesu. Koze Imana mushumba, urakoze Imana guhumugisha. Amen, amen. Twongeye gushima Imana kubwo guhura nawe, hari haciyemo igihe. Uri kumwe namwe ubasuhuza ni umukozi w'Imana Twizere Emmanuel, dusengera mu itorero rya DPR. Ndi umukristo w'iryo torero. Kubana namwe ni umugisha, kandi ndabizi ko tugiye guhabwa umugisha muri aka kanya. Imana ibahe umugisha rero. Tuyize Imana igumugisha, harashije igihe kinini. Haraciyemo igihe kinini, yego. Njya nkukumbura cyane kuko uri umwe mu basore, aracyari umusore. Aracyari umusore, ari umwe mu basore. Ndi umusorera cyangwa nshesha kangwa. No, muri ba basore, nari ngiye kuvuga hari ngo bibikwerere bamaze kugira, ariko ndabizi ko umwami Imana hari byinshi amuteganyiriza kandi byiza. Amen. Hari ijambo rero Imana yamushyize ku mutima kugira ngo turiganire. Mushumba, murakoze. Ndashaka ko dusangira iyi zaburi. Zaburi ya 30, murongo wa 5 n'uwa 6. Wadusomera mushumba. Zaburi ya 30 ku murongo wa 5 n'uwa 6 haranditse ngo Zaburi ya 30 murongo wa 5 wa 6 haravuga ngo muririmbire Uwiteka ishimwe mwa bakunzi mwe, mushime izina rye ryera, kuko uburakari bwe ari ubw'akanya gato, ariko urukundo rwe ruzana ubugingo. Ahari kurira kwararira umuntu, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Amen.
urakoze Imana iguhe umugisha. Iyi zaburi iravuze ngo muririmbire Uwiteka ishimwe rye. Haleluya. Ubundi ninde muntu uririmba? Haririmba umuntu wishimye. Imana ishimye. Yakobo yaravuze ngo niba hari ubabaye najye gusenga. Niba hari unezerewe aririmbe. Nibihe bibiri Imana yashyize imbere y'umuntu. Yaravuze ngo niba ubabaye jya gusenga. Haleluya. Kuko gusenga niho Imana itwururira imibabaro. Reka tumaramo tonke mu gusenga turahumurizwa turahumurizwa hanyuma igihe Imana yakoze imirimo nibitangaza tukaririmba kwako kuririmba bituruka ku isoko y'umunezero. Haleluya. Dawidi rero yavuze ngo muririmbire Uwiteka ishimwe rye. Mushumba hari impamvu nyinshi zituma turirimba. Impamvu zituma turirimba twibutse iminsi ya kera. Haleluya. Dawidi yigeze avuga ngo nibutse iminsi ya kera. Ntekereza imirimo y'ibyo wakoze. Nibwira ibitangaza byawe uramburiye amaboko. Amen. Aha rero Dawidi yishimiraga ineza y'Imana yibutse uburyo Imana yamuvanye mu ishyamba ari umushumba. Natwe rega dufite aho twavuye mushumba. Natwe dufite utubwiraho yagukuye ahantu twavuye kuko hari igihe kigeze kibaho umuntu ntabe mu maso hacu gabona umuntu arijimye ukabona umuntu akizimishwa n'amateka. Amateka yuko wavutse, amateka yuko warezwe, amateka yaho wabaye ugasanga umuntu ntahura n'umunezero. Ntahura n'umunezero. Dawidi rero yaravuze ngo muririmbire Uwiteka ishimwe rye. Uyu muntu ubwirwa kuririmba ntabwo Imana ari umugome kuburyo yakubwira ngo ririmba ibizi ko nta byishimo biri mu mutima wawe. Nuko ibizi neza ko hari umunezero. Hari umunezero. Kuvuga ko hari umunezero Imana ishaka kurema mu mitima y'abantu kugira ngo wa munezero usohoke baririmbe. Kandi nkuru bushakashatsi kuri indirimbo umuntu aririmbira Imana naje gusanga idasaba repetisiyo. Iyi ntabwo isaba repetisiyo. Aho Imana yakoreka kabone nubwo waba uririmba horodo iby'Imana yakoze igihe uzahagarara imbere y'abantu karirimba bazabyumva. Kuko bizaba biturutse ku isoko yitwa umunezero uvuye mu mutima w'iby'Imana yakoze. Aravuze ngo rero muririmbire Uwiteka ishimwe rye mwa bakunzi bemwe muhimbaze izina rye ryera. Kuko uburakari bw'Imana ni ubw'akanya gato. Imana yaravuze ngo sinahora ndakaye ngo kuko nkomeje kurakara cyangwa ngumye kurakara imyuka y'ibyo naremye mu isi yamarwaho. Imana yahisemo rero kutarakara. Nayo mpamvu yatanze umwana wayo Yesu kugira ngo niba nge nakoje cyangwa wakosheje ngo ikarebera ikakurebera mu mwana wayo. Ihite ivuga ngo we ntabwo uri bupfe. Ngo kuburakari bw'Imana ari ubw'akanya gato ariko urukundo rwayo ruzana ubugingo. Aha ari kurira kwararira umuntu n'injoro ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Imana ishimwe. Rero iri jambo mwene data mushiki wanjye muvandimwe udukurikiye urimo kumva iri jambo iki kiganiro ni ijambo rivuga ngo kurira kwararira umuntu n'injoro ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Tuyizera uyu nguyu babwira ibi mushumba sinze urashaka kuduhira ari igihe umuntu atekereza nibyo Dawidi yavuze aravuga ngo muzaho mbihera. Ubundi iri jambo ahari umuntu yararira kurira. Ubundi ijambo ry'Imana ravuga ngo tukiri muri iyi si dufashe igihe kinini mu ntambara ariko nubwo uyu munsi turwana ariko ejo hari agahenge kaza. Hari agahenge kajya kaza Imana ikaguha agahenge ukiriho. Ibyo ndanabihamya ko umuntu uri kudukurikira nta muntu n'umwe hano uri kudukurikira kereka udafite ubwenge waba utavuga ko hari icyo Imana yakoze. Nawe rero ikintu kijya gituma tubasha gukomeza uru rugendo niyo handi ivuga ngo ahari umuntu yararira kurira nuko ubanza ugasubiraho ukisubiramo aho Imana yavuye yagukuye ibyo Imana yakoze bijya bibintwaro yo gutsinda amajwi. Njya nkunda kuvuga ijambo rimwe mushumba nigeze nandika akantu kamwe ndavuga ngo nimwongere mugirire Imana icyizere kuko aho turi hararuta aho tuvuye. Imana iguhe umugisha. Mugirire Imana icyizere kuko aho turi nubwo aho turi wenda hari bitarakoreka nubwo aho turi hari ibyo tugisengera nubwo aho turi hari ibyo tukifuza ariko aho turi haruta aho tuvuye. Imana iguhe umugisha. Kuko aho tuvuye nge ndiheraho nkanye nge tuyizere Emmanuel ariko tubwira aho yagukuye. Aho turi aho ndi uyu mwanya wa nonaha tuyizere Emmanuel ni umuntu wakuze byiruka mbona ndi imfubyi y'ababyeyi bombi. Ntabwo ngira data, ntabwo ngira mama. Narezwe na muka data, nkora n'ingorane nyinshi
ibyo bituma ntakaza amahirwe amwe arimo amahirwe yo kwiga bituma ntakaza amahirwe natakaje amahirwe menshi utari kumwe n'ababyeyi kuvukira muri situation mbi nabyirutse mbona data kubita mama ku rwego rukomeye kugeza naho atanye na mama intambara iba yo kubohoza igihugu mama yaragiye yarahukanye hanyuma data za duhunga twahunganye na muka data cyo giye nigaga mu mwaka wa kabiri ubwo buzima tububamo ariko aka kajambo nagira ngo nkabwire abantu bose kababwire ngo dugirire Imana icyizere kuko aho turi haruta aho tuvuye uko biri kose haruta aho tuvuye ubwo buzima mbubamo ndibuka ko narakomeje ndiga ngirirwa ubuntu ndiga ngarukira mwa gatandatu yemwenza no kugera mwa gatandatu amashuri wa gatandatu ndayiga ndayasoza ariko ngeze mwa gatatu secondaire ubushobozi burabura birahagara nibona muri ubwo buzima nza muri Kigali urumva ndara mu binani nkoni za mukada tandara mu ndara mu bihuru ndaho ngaho ndi umuntu uraho ngaho bamuho mu buzima bubi umuntu udafite sinzi umunyarwanda yigeze avuga ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu papa ari umuntu wibereye aho ngaho wibera mu businzi bavuga ikintu cyose kivuzwe ni tuyizere muka data kankubita nta nkoni ntazi mushuma nzi zitwa boberi nzi mivumu ibabuye nzi gukubitwa ibyitwa ibibatira by'umupanga nikoreye imizigo baba bankore bavuye nko gukura ibijumba bakankorera umufuka w'ibijumba mushumba njya mpamya ko nacyo gishobora kuba cyaratumye ntaba muremure ariko aho turi bene data bw'Uko bw'Imana Imana ishimwe aho turi haruta aho tuvuye urangira uti umufuka natumye uba mugufi jambihamye kuko urumva nikoreraga umufuka amagufa yanjye akizamuka akirimo gukora none nuko nikoreye umufuka undusha ibiro hagenda inzira yose ndimo kurira kuko nabaga navunitse kandi nkanaririra utate udafite umwanya wo kunyumva ariko aho turi Imana ishimwe haruta aho tuvuye ubwo buzima mbubamo narahitwa mu rwina naraye mu bihuru mu binani nta hantu ntaraye ubuzima bwo kurerwa na muka data bwatumye ntabiwacu ubu muri aka kaboko ngiramo imvune nigeze mvunika muka data nkubise inkona kaboko karavunika ariko kuko Yesu yarateguyemo kumpindura uwo ndi w'uyu munsi wa none nyura muri ibyo byose bigoye nyura muri ibyo byose bivunye nyura muri izo ngorane zose Imana irandinda kugira ngo mpinde uwo ndi w'uyu munsi wa none kugira ngo namamaze ishimwe ry'Imana ariko ntaraguca mu ijambo hari umuntu hano uri kudukurikira kuko ubuhamya bujya butuma umuntu koko wariraga avuga ngo ubwo Imana ahigejeje ikora ntago Imana yararangije ariko ahigejeje ikora kuri Manuel nange hari icyo yankorera yego uyu munsi uri kutubwira ngo ibyo byarabaye ariko igihe kiza kugeruza muri Kigali uje gukora iki ibyo nabyo aho ngaho ndahagera mushumba ubuhamya ni burebure nta nubwo twanabuvuga kereka ari igitabo umuntu akandika ubwo buzima mbubamo ndibuka ko 97 nibwo naje Kigali mpagaze muri bisi yawe na tarakome nambaye ipantaro y'itiriningi itagira umufuka nambaye ibirenge igihe nazaga i Kigali nzanje gukorera abantu b'abasore bampaye kubatekera ubugari mbusonze mbuhindura isosi baravuga batako kaze ntago gashoboye nabwo narinje mvuye ahantu nakoraga ndagira inka zaho hantu bwa buzima bwo kutagira mama kutagira ababyeyi bwaje kunkura mu rugo njya gutangira kuragira inka z'abantu nangije ngeze muri Kigali 98 subira mu cyaro maze gusubira mu cyaro mu mwaka w'2000 ngaruka muri Kigali ndasukira ahitwa i Nyamirambo hariya ku Gitega ahitwa kuri Wombredi hari hakitwa Wombredi Midi aho ngaho ikigo cya Kigali cya gisirikare cyari kikiba hariya aho ngaho ndahaba mbaho ngaho nza gukorera umuntu umucururiza amagi rimwe na rimwe nari nkiri umwana mu nzira abajura bakankubita bakayatwara nyura mu buzima bugoye ibintu biragenda biradogera ubwo buzima nza kuza kubuvamo
urumva biranga nzaguza gutangira kujya gukora icyo bita gusyaga gushaka ibyuma naje kuva aho ngo mu rugo kuri ibyuma biba byarashaje yego ariko hagataho ngo mvuye aho ngo gucuriza umuntu amagi naje guhura n'undi nanone ubwo navuye hano kuri wombore ndakomeza ningira hirya hakurya nanone muri ako gace hakurya yaho njya gukorera undi muntu nanone we yajya kubita abana be mu gitondo yahana umwana we nanjye akankubita aguhora iki amakosa nyine akankubita nakankubita mushumba ibintu irababaje ariko aho turi haruta aho tuvuye nimubona duseka bene data ombre dimidi wabaga ku muhanda wabaga ombre dimidi ubwo buzima bwose bwo gucuruza amagi bumaze kunanira byanze ibintu bimaze kudogera byanze nibwo nahise ntangira kujya kwibera ku rubaraza kuri ombre dimidi ahantu bakorera inkweto hari umugabo wakoraga intebe abantu bo kurombere dimidi ndashima imana kuba ngubu ejo bone nahanyuze nkabona haravugure barimo barahuba kameze neza ariko ombre dimidi narahabaye ndara kurubaraza munsi ya meza mu mufuka w'ibiro jana ni umufuka nari naragiye ndagura nkazajya nza nkawushyira munsi ya meza bakoreragaho intebe z'imodoka hanyuma mfata ibintu bya munsi mbikinga ku kuri ya kuri ayo meza nsa nuko zinzu hanyuma nakinjira muri bya bifuka hejuru urumva nta meza nyine ngasesera muri wa mufuka nkawuraramo ariko dushimiye imana ko aho turi haruta aho tuvuye uyu munsi erega dukurikirwa n'abantu benshi ari n'undi mwana ushobora kuba ari ku muhanda yego ariko akavuga ati wahantu nazahava azasengye uri kurara ku muhanda ubusengye uri kurara ubahantu nazahava reka muremo umutima mubwire ngo azahava hirya y'imigambi si dutekerezo hari imigambi y'Imana twasomye ijambo rivuga ngo kurira kwararira umuntu ninjo mushumba hari igihe kigeze kigera mbwira Imana nti nta samu mfite iwacu ngo ndajya kuyirebayo numva ubuzima buranze ko nibuga ko nigeze nkura amasengesho kubwira Imana ngo ninyice inkure mu mubiri mbona ubuzima bwanze mbona ibintu byaranze byaradogereye ariko igihe nararaga muri uyu mufuka w'ibiro jana nkwibutse ko sinigeze nkwitabi ntabwo wenda nanyweye kore ngo nibeshyere ibyo bintu nabaga muri ubwo buzima ahubwo nkikorera ibishingwe by'abanyagitega nari mfite ingorofani umuntu yampaye abantu barabiza aho hano aho ngo kuri wombure aho kugitega nyine aho ngaho kugitega yitwa cyane ahonzwe cyane ni kuri wombure dimid hari abantu bamwe banubu bagihari ariko nirinze gukoresha amazina y'abantu bamwe y'abantu bamwe ariko barahari nubu bamwe baracyahari nahagera nkakubwira ngo yaranze uyu ndamuzi bahari ubwo buzima tububamo ndaraho ngo muri uwo mufuka w'ibiro jana mbaho ngaho mu gitondo nkabyuka nkafata nkajya mu ngo z'abantu babaza ko bafite ibishingwe nkabitwara ku ingorofani uriya muhanda wa hano kwa mutwa utarakorwa ngo ushyirwemo amabuye nkajya kubimena hariya ku isoko hari ibikontineri byari bihari twabimenagamo ubwo buzima mbubamo abantu bangirira icyizere mba muri ubwo buzima bw'umubabaro ndibuka ko aho ngaho nahamaze nari ntakijijwe bwe ko aho ngaho nari ntakijijwe aho ntabwo nari nkijijwe aho nari ntakijijwe aho ngaho mpaba muri 2021 mu mwaka w'ibihumbi 2023 nibwo umuntu yaje kundangira akazi hariya kuri Sainte Famille mu Ruganda ariko ngarutse inyuma gato aho ngo kuri ombre dimidi ni naho nabaye ariko nkatangira ibishingwe maze kuba nabimaze kuba bikeya amafaranga ari namake ntangira kujya gusyaga ibyuma byitwa inyumo ibyitwa inyumo nkajya njya mu ngo z'abaturage za rutongo n'umufuka nturagura amasafuriya ashaje nturagura ibintu birango by'ibyuma nkaza kubigurisha mu biryogo ariko kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga reka nkubwire mwene data wowe uri murira wewe urimo kwibona mu buzima uvuga ngo mbese ubu buzima bwahinduka komeza ugirira Imana icyizere Dawidi uyu nguyu bivuze ni Dawidi wa wundi wabaye mu ntama ni wa wundi waragiraga ni wa wundi waryaga imisige nababwiye ko nabaye umushumbi yo nigisha kuri Dawidi biranyorohera narinzi tuzi nzi gukora icyo bita isinde umushumba yambaraga nzuko umushumba atajya
ibyo kurya bishyushye kuko umushumba ahora akurikirana ahantu hari urwuri hari ubwatsi bwiza ngo ajye kuragirayo ajyane y'umukumba ajye kuragirayo rimwe na rimwe agasanga atashye yanyagi wari aho ngaho umushumba yotse ibyitwa za runonko ibyo byose tuzi kubyotsa ubwo buzima twabubaye mureka nkubwire ngo girira Imana icyizere kuko aho turi hararuta aho tuvuye aho turi hararuta aho tuvuye ni habi aho tuvuye ni mu mibabaro aho tuvuye ni ukurara mu mifuka aho tuvuye ni mu kwikorera ibishingwe kandi rega naho turi ntituragerayo naho turi ntituragerayo ariko ni dukomeza kwikomeza ku Mana iki Mana dushaka no gukomeza kuyikomezaho no kuyiringira no no turirimba ishimwe kuko kugomeza guheranwa n'umubabaro no guheranwa n'umubabaro guheranwa n'umubabaro ngo Satana kubwire ngo ntibizashoboka mushumba bwo buzima bwo gusyaga mbobamo nkanje nabwo nabwo ntago nabumaze migiye kinini ariko bambe udufaranga nabonagamo nari mfite umumama aho ngo kuri wombre DMD natubitsaga Imana imuha umugisha nubara cyariho ejo bune mbwo nabazaga makuru y'umuntu nari impuri aho ngambira atariho ariho aracyariho ni muzima Imana ishimwe umubyeyi Imana imuha umugisha ubwo buzima mbobamo naje kuza kubona ubwo bumvise ko nimutse mu buzima bwo kurara mu mufuka w'ibiro jana hari kuri wombre DMD ari ndaje ngaruke gato ngere kuri Sainte Famille muri rwa Ruganda mbona akazi mu Ruganda hano Sainte Famille urwo Ruganda rukora amakara ya kijyambere rwari ruhari rwakoraga amakara ya kijyambere n'ubu ruracyahari ya kijyambere yo muri nyiramugenge urwo ruganda ndukoramo ndomaramo igihe kinini narwo ndukubitikiramo ndutesekeramo nduhuriramo n'ingorane ariko hantu ndahaba mamara igihe kinini mbamo naho ndaramwaho ngaho nabwo turara mu tuntu tw'uduhanga ari nyine twari twarubatsemo nk'abantu baba mu ruganda mushumba Imana ishimwe Uwiteka ni mwiza Uwiteka ni mwiza Dawidi yaravuze ngo nibutse iminsi ya kera mwene data ndahumuriza umuntu urimo kumbona kuri iyi kamera ndahumuriza umuntu urimo kunyumva mubwira ngo reka nkubwire ngo haracyariho ibyiringiro n'amagambo Yobu yaravuze ngo rega haracyariho ibyiringiro yuko igiti cyatemwe cyongera gushibuka aravuga ngo nubwo umuzi wacyo usazira mu butaka ariko cyumvise amazi kijya cyongera gushibuka kikagira ibibabi by'ibitonto Imana ishimwe komeza ugirira Imana icyizere shuti yanjye tumbira ku Mana hariho urundi ruhande Imana yateguwe uru ruganda ndubamo narwo nduhuriramo n'imibabaro myinshi kuko ndibuka kuri uru ruganda narubayemo nduvamo bafungishije ndafungwa gereza nyimaramo icyumweru ariko kuko Imana ari umubyeyi nabwo Imana indindira muri gereza yisohoramo kuko neraga umutima wanjye wareraga kandi mpamanya n'Imana no mu mutima koneraga rwose Imana iransohora urumva ntago umuntu yaba yagufungishije ngo ukomeze kurara mu kazi ke ndibuka ko no kugira ngo twishyurwe byadusabye kujya kurega muri inspection du travail byadusabye kujya kurega muri inspection du travail ndashimira famiye imwe y'umu papa wanyakiriye aranyakira amaze kunyakira mvuye muri urwo ruganda arambwira ngo ninze mbiwe aho ngo kwiremba ry'urwo ruganda niho uwo mu papa wawe yacumbikiye Imana imuha umugisha yaracumbikira igihe kingana n'umwaka ariko reka nkwibutse ko nibyo bandi wari urimo uvuga mushumba uvuga ngo ishuri ntabwo rirangira ahubwo rigenda rihinduka ikigeragezo nikirangira ahubwo gihindura isura ubwo ngubwo mvuye aho ngaho muri hangara aho mu ruganda ndahavuye uwo mu papa aranyakiriye ariko mare kugeramwe aho muri urwo rugo anyere ku muntu undi tuzajya tubana mu nzu aravuga tujye ubana na runaka nawe simuvuze arangije uwo muntu arambwira ngo ndabize mugira inda uzajya ufura amashuka muri buri minsi itatu ujye ufura amashuka muri minsi itatu ngafura amashuka ariko nitegereje mbona iki kigeragezo sinzakivamo mbona bene ibi bintu byo gufura amashuka buri minsi itatu sinzabivamo nibwo nahisemo amahitamo yo kujya kugura udufuka kiruhura hari hakiri isoko kiruhura hari ahabaga isoko ku Kinamba haba isoko ikiro cy'ubugari ku Kinamba cyaguraga 30 cyaba cyure kikugura 35 ariko Uwiteka ni mwiza hanyuma ndangije nibwo nagiye ngura udufuka dutatu tw'ibiro 50 maze kugura utudufuka dutatu tw'ibiro 50 ngura n'ishuka nayiguze cy'5 maze kuyigura cy'5 ndatuzana fata n'ibyenda bishaje nkazajya nsasi iruhande rwa ya matora mu rwego rwo kwanga kuremerera umuvandimwe nanjye nanga guhora mfura amashuka mu minsi itatu
ndusasa aho ngaho ndusasa iruhande aho ngaho nkajya nturyama aho ngaho ngasasa aho bya bintu narangiza ngafata bya bintu ngafata yashashe ishashe ya mbaraje yari iriho karendare y'icyatsi ngafata mu gitondo ngafata twadufuka nkatuzinga neza ngafata yashuka ngafata na bya bintu bimeze nk'ibyahi nkabishyira mu gishashi nkajya kubihisha inyuma ya fosse boutique ninjoro bwagera nkajya gufata bya bintu nkabanza ngakunkumura hakavama ibinyabwoya hakavama inzumvu hakavama ibipfuya amaso byose narangiza nkajya gusasa aho turi bene data aho turi murimo mudukurikirana hararutaho tuvuye hararutaho tuvuye nubwo aho turi hari ibyo tugikeneye ariko nidukomeza kugirira Imana icyizere no gukomeza kurwana intambara nziza yo kwizera no gukiranuka iby'Imana idutekerezaho ni byiza Imana ishimwe cyane hanyuma tuduvuka ijambo ritazava ku mutima wanjye rimeze nka kashi higeze haza mwene data umwe aho hantu narindi ni mu rugo rw'abanyamahanga haza mwene umuvandimwe umwe waruvuye ikinshasa arangije araza asanga abona ndimo sasu two dufuka w'icyo gihe yararanye n'uwo muntu amaze kubona ndimo sasu two dufuka arangije avuga ijambo rikomeye aravuga ngo iyi ni mayisha kabisa arebye ukuntu ndimo sasu two dufuka arebye ukuntu nturyamyeho aho ngaho arangije avuga ijambo ryanze kumva muri vuga ngo iyi ni mayisha kabisa iyi ni mayisha kabisa ariko ndashimira Imana ko na nyuma y'ubuzima abantu babona ko ari ubuzima bw'amateso hari Imana igituvana muri ubwo buzima na nyuma yayo mateka abantu bakubwira ko atazakunda hari Imana reka nkubwire ngo ngira ugirira Imana ikize Dawid aravuze ngo kurira kwararira umuntu ninjoro akarararira akarara afite agahinda akarara shavu ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga reka mbwire wowe uri murira urimo nkurikira iyi saha nkubwire ngo nubwo urimo kurira ariko hari ibindi byiringiro bishya Imana iremye mu buzima bwawe kandi hari indi nzira y'umunezero Imana iremye ku buzima bwawe mu izina rya Yesu ubwo buzima mbubamo nanone nza kuza kwimukaho ngaho waje kubona gakiza ute nakirijwe mwaka wa 2023 nakijwe mwaka w'2000 mwaka w'2003 maze gukizwa aho ngaho nza kuza kuhava aho ngaho nakubwiye ko ngo nyine muri uwo mwaka w'2003 ndi muri urwo ruganda niho nakiriye agakiza niho nakiriye agakiza yego hanyuma njya gukora mu kinamba manza kuza kuva aho ngaho muri urwo rugo naho nza kuza kuhava mbona akazi ko koza imodoka mu kinamba ahitwaga ku magari hariya ku kinamba bahazi barahazi ndagenda nozamo hanyuma inamba nabyo baza kubifunga mu rwego rwo kurengera ibidukikije ubwo buzima mbubamo ntangira ubuzima bwo gukorera Imana bumuvuga butumwanganira ijambo ry'Imana Imana iramfasha Imana ingirira neza ubwo buzima mbubamo aho ngaho Imana ikora ibikwiriye Yesu ashimwe cyane Shimi Imana. Shimi Imana. Ndaguhumurije mwene data. Ndaguhumurije. Mubwira ngo haracyari ibyiringiro. Kurira kwararira umuntu ninjoro. Ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Ubwo buzima mbubamo nza kuza kubuvamo. Imana ingirira ubuntu nkakomeza kugenda nimfatwa inkuru tuzigo tw'abantu nza no kuza kugira ubushobozi bwo kuza kwikodeshereza inzu ahitwa National ubwo hari byinshi dusimbutse uko tuzakomeza kujya tuganira tuzagera tubabwira n'ibindi ushobora no kuzagera byinshi ukenera kumenya tuzajya dukomeza kugenda tuganira hamwe n'Imana uko izadushoboza nza kuza kugirirwa umugisha nza kubona amafaranga umuntu aza kuza kumbwira tubuzima ngo guhora ugenda uba mu binani wanayiraye mu mifuka waraye mu binani wacumbitse nacumbitse aho ngaho senti famiye aho ncumbikirwa na Tayisire Maritazari wenda muvuze Imana imuhe umugisha yangiriye umumaro duhuriye muri niba ture ku rusengero maze kwigisha niba ture arambwira ngo wigishije neza ndanezerwa turagenda ambazaho ntaha mubwira ko aho ntaha hari aho ngeze ariho ndara arangije arambwira ngo ko ndi umusore ndi umumotari ntahandi waje tukabana nawe twarabanye tumarana amezi umunani Imana imuhe umugisha ubwo buzima mbubamo bwo gucumbika ntabwo ari wenyine wacumbikiye ubuzima mbuvamo ndagiye nacumbikirwa n'uwitwa Philibert kumumena Imana imuhe umugisha ntabwo ari wenyine wacumbikiye nawe yacumbikiye amezi abiri Imana imuhe umugisha nawe arahari ni umukozi w'Imana ntabwo ari wenyine wacumbikiye
nacumbikiye ndibuka umwana w'umukozi w'Imana w'inshuti yanjye yigeze andaza munsi ya meza nabwo ngiye kujya kurara ahantu muri anegisi Imana yakoze ibikwiriye turayishimiye yakuraje munsi ya meza nkabaye munsi ya meza na kubaze nationale aho nta ndimo nzamuka umusozi wa nationale nani ngiye kujya kurara ahantu biti muganza mu cyumba cyari gihari kumushumo shumbye ubu ngubu ku mupastor shumbye ubu ngubu yarafitanegisi ngiye kuraramo ariko ari nka saa 12 kandi ngomba kuzamuka nkanyura mu ntoki arambaza atese kuzamutsa ijo rugiye ndamubwira nti ngiye kujya ngiye kurara muri anegisi ku cyumba hiryiriya za karama hirya hububatse iriya midugudu arangije arambwira atese ko bwije waje ukarara munsi ya meza ari ukuntu bajyaga bafata ibitambaro bakabishyira ku meza bikamanuka bikagera hasi arambwira tujye munsi ya meza uraremo atiriko niba urwaye inkorora ntuharare ati kuko nuramukukore wibuke ko nanjye ncumbitse nyumvira yancumbikiye na wacumbitse ariko ndashimira Imana ko icyo gihe nta nkorora narindwaye Imana ishimwe cyane turashimira Imana aho Imana igejeje ikora turashimira Imana yuko nibyo itarakora dufite ibyiringiro yuko Imana izabikora ndeka nongere nkubwire we mwene data ngusubirire muri ijambo rivuga ngo aho turi aho duhagaze hararuta aho tuvuye aho tuvuye hari imibabaro myinshi aho tuvuye ni mu gahinda aho tuvuye ni mu marira ariko hari indirimbo nshya Imana igiye kurema mu buzima Yesu haleluya bwo buzima mbubamo Imana imuha umugisha ariko Imana imuha umugisha mwana wanjye nabyaje ubutumwa bwiza Imana imuha umugisha byacumbikiye munsi y'ameza Imana imuha umugisha arangije ubwo buzima mbubamo nibwo naje guhura n'umuntu arambwira ati ariko ubuzima bwo gukomeza kugenda urara ahantu hose ariko nkikomereza aho bwanyuma ndangiza soza gucumbikirwa nacumbikiwe n'umuvandimwe Patrick Imana imuha umugisha Patrick Imana imuha umugisha ni grand frère n'umuvandimwe akiri mu isi yababaho Imana igikomeza kwagura imbagoze arancumbikira turabana turarana ku buriri bumwe ubu ni umupapa ufite abana umunyacyubahiro Imana imuha umugisha hanyuma naza kumi 2007 nza gukodesha inzu aho ngaho ntuye nationale y'ibihumbi 2007 inzu nyibamo iyo nzu nyibayemo nkunda kwisengera nkunda kubana na Yesu nkunda kuba mu misozi nsenga nkunda gusoma bibiliya nkunda kuganira ijambo ry'Imana nibwo nagiye gusengera ku musozi wa Samuduha nari mpavita amasengesho y'iminsi ibiri haza umumama umwe araza ahasanga abana nge nari natashye ngo arababaza ati ko mfite ibibazo ninde wansengera bamuha nimero zanjye nari mfite agatelefoni icyo gihe arampamagara amaze kumpamagara igihe nasenganaga nawe kuri telefone ambwiye ati bambwiye gusenga Imana ubwo ni mu mwaka w'ibihumbi 2004 muri za 2004 muri 2005 aho ngaho arangije arampamagara arambwira ati bambwiye ngo urasenga ati witwa runaka nti yego Imana inkora ku maso mbwira ibyo yarakeneye yarafite ikibazo cy'impapuro zari zirimo ibibazo ariko mubwira yuko Imana igiye kuzimuhesha kandi nta ntambara zibayemo Imana izabikemura ahita azana imodoka araza aramfata turara Samuduha n'abandi bakozi b'Imana basengera za kabeza za Samuduha basengera muri ritoro ryacu rya DPR dusengana na w'Imana iramubwira ngo izo mpapuro arukeneye uzazibona kandi n'urugendo ruri imbere yawe aba mu bubirigi Imana iramubwira ngo uzagenda amahoro kandi ugereyo aragenda gerayo ndimo nge satira umusozo mbabwira ahantu Imana ikora ntabwo nyirara mu mufuka ntabwo ngicumbitse ndimo ndarara mu nzu nziza nzima ahantu ngenda ngakingura ninjira mu nzu ngakingura nkicara ngacana televiziyo bigakunda dufite Imana icyizere kurira kwararira umuntu ninjoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga uyu mumamaza kumpamagara aza kumpamagara aza kuza kugaruka mu Rwanda igihe cyarageze ajya mu Bubiligi nyina iwabo kuko ariho aba agaruka mu Rwanda kudusura aje kudusura aza kunsaba ko ashaka kunsura akamenya homba shaka kwanga kuhamwereka kuko icyo gihe nabaga mu nzu y'inyagisuzuguriro ibaza inzu nakinguraga nicaye mushumba ntabwo byari byoroshye inzu nakinguraga nicaye nuko ndeshya uku iriho ingufuri ipima nk'ibiro nka bitandatu iriho urugi rw'ibati iyo nzu ejo bundi yaraguye urwo rukuta rwayo rwaraguye mu mvura iherutse kugwa yaraguye yica igwira umuntu ndashimira Imana ko Yesu yaguye Yesu yarahankuye Imana ishimwe arangije ndamuhamagara arambwira ati nashaka kugusura araza arahansura amagara abakozi b'Imana
ageze iwanjye turimo tuzamuka atambika ajya iwanjye imodoka bayisize muri karitsiye akajya agenda mbaza ngo ariko ahantu turimo tujya ni iwawe cyangwa tujyanye mu ishyamba kuko iyo nzu yabaga mu ishyamba turatambika turagenda turahageze tumaze kwajya ariko mushumba najya nsenga Imana ikambwira yuko izankura w'igisuzuguriro kandi kambwira ngo aho nasebeya aho nandavuriye aho naririye ubusa aho nambariye ubusa niho izamera icyubahiro haleluya reka nkubwire ngo nubwo uyu munsi wa none ahubona hari umusozi usebeye hari umusozi usuzuguriwe hari umusozi wamburiwe w'ijambo hari Imana igisubiza abantu ijambo hari Imana igisubiza umuntu agaciro hari Imana ijye yongera ikarengera bera Imana ishimwe cyane niyo mpamvu Dawid avuze ngo kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga Imana ishimwe arahansura turasenze turaririmbye tuguwe neza arangije igihe nakinguraga iyo nzu yarampagaze inyuma arangije arambaza ngo ariko aranyitegereza yinjiye mu nzu yinjiramo asutaraye kuko guhagarara bitari gukunda n'umumama muremure arangije ageze marebye akamatora ka birindwi kare marebye burido n'ubusafuriya arangije arambaza ngo naha ngaho utuye ni arangije arambaza ngo ubu ngo ni cyumba ni nasaro byose byarangiye ni yego hinjira undi mama umwe wasengeraga mu kimicanga ari kuri ADPR umukozi w'Imana nawe uraho ngaho mama atama Imana imuha umugisha amaze kwinjira amahita ambwira ati mukozi w'Imana subira gusenga ntabwo Imana wabaraye korengwe gutuza aha hantu numva ijwi ry'Imana rirambwiye ngo babwire ngo nta cyaha nakoze ngo ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri njye mu gihe gikuri Imana izantuza hagutse uyu munsi ntabwo ngituye muri shamburete nk'iyo ndibuka ko mu mama yaragiye amaze kugera yagenda nigishika ku mutima yarabimbwiye arambwira ngo umukozi w'Imana wanasenganye nawe ibintu Imana kunyujijemo biraba ariko nanjye nterwa gahinda n'umubabaro ubayemo nterwa gahinda n'ukuntu wabo baye mu nzi meze kuriya ukorera Imana ndibuka ko yampamagaye ndi ku Kacyiru aho ni mu mwaka wa 2006 arampamagara ndabyibuka nari ku Kacyiru kuri paruwase arampamagara arambwira ngo shimira Imana bimwe batwasengeye mu nzi wawe Imana yabikoze ndangije ndamubwira nti ndi mu teraniro kandi n'injye ugiye kwigisha ariko niba hari iby'Imana yakoze ngufashije kuyishima arambwira ngo yaburetse nkubwira icyo nashakaga kukubwira arambwira ngo ngiye kukoherereza amafaranga ariko icyambere ugende wikenure Imana ishimwe ugende wikenure kandi inzu nagusanzemo sinye gusangemo hari Imana ihindura amateka abantu bagahindura amagambo hari Imana igitanga ubuzima hari Imana igitanga icyerekezo umuntu yakibuze hari Imana igikura umuntu mu mufuka hari Imana igikura umuntu mungutiya ntabwo ubwo buhamya nabo kubwiye ukuntu umuntu yigezamo ingutiya sengera ku gisozi ingutiya IJIPO umuntu akayima akambwira ati buri gihe uba wambaye imyenda imeze nk'ingutiya none uzaze ngo hakajipo Imana ijya kukanyirukana we yakanyirukaniho mu buvuma muri jangwani abahazi barahazi umuhanuzi aransanga ndahitwa ku musaraba arambwira ngo ku Imana imbwiye ngo wambaye ingutiya urayambaye ndavuga n'ingutiya ngiye ndayambaye ya pasure ajya mu mwuka arambwira ngo Imana irirahiye ntabwo uzongera kwambara ingutiya Imana ishimwe cyane kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga reka nkubwire ninjira ku musozo ninjira gusatira umusozo uyu mama ambwirira ijambo arambwira ngo nkoherereje amafaranga ariko kubera igihe kinini nari maze ndi mu bukene mpita ntangira kubana nubwo wenda nyine n'ibihumbi 30 cyangwa 20 arambwira ngo nkoherereje amayeri 1000 ugende wikenure ndibuka ko ngura nahise ngenda nguramo televiziyo igihe naguraga televiziyo aho hantu nari intuye hari igi gisuzugurira ukigira abo mubana babona Imana igutaye bakagira ngo uri ibye ndibuka ko televiziyo nyizanye barambiye ngo ngo banzi ntagira akazi banzi ntagire epfo na ruguru banzi ndi umuntu ugendana bibiliya gusa banzi ndi umuntu uba mu misozi urara mu misozi none iyo televiziyo ivuye he ariko Imana igiye reka mpanure gutya mvuge ngo Imana igiye kugutabara igutabariraho abantu bari bazi ko ugiye gusebera Imana ishimwe cyane nuvuga ngo bose bari biteguye ko iryo joro ndibwambara amapingo ndangije televiziyo ndangije nkora mu ishati imbere ka fagitire yayo baracya mu gitondo ndagenda ngora amatora y'ibihumbi 75 ngo nyinjize barangije baravuga batejo wazanye televiziyo none nubuzanye matora ibyo bintu bije bite kuko Imana mwibutse ko yari yambwiye ngo izahankura inkuya w'igisu zuguriro izahanye muri garagaje ibendera yayo izahanye muri mpaya gaciro izahanye muri garagaje ko ari Imana ikomeye Imana ishimwe ahari kurira kwa
zararira umuntu ninjoro ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga sinzi ikintu kirimo kukuriza mwene data sinzi ikintu nawe kiguhagaritse umutima reka nkubwire ngo ngere ugirira Imana icyizere iyakuye tuyizere mu ngutiya arara hariya kumukugisoze ndabyibuka hakiri intoki zagisubi iya nkuye kurara mu mvuka w'ibiroja nani nyamirambo kuri ombre dimidi iya nkuye kurara muri hangari hariya Saint Famille iyanyijije kuzajya mbi ndara kubyaha ndu umuntu w'umusore iyo ngiyo igirira icyizere aho tuvuye haruta aho turi haruta aho tuvuye haleluya imwongere mugirira Imana icyizere harambira ngo ya mafaranga nubwo nyakoherereje uyagabane na wa mama Imana impa imvanaho imyanda aho ngaho nari ntuye uyu mwanya sinkiba muri chambrete ntuye mu nzu y'icyubahiro ntuye mu nzu y'amashimwe ndaho ndashima Imana ndacyakose muri wowe harandirimba hari indirimbo muri ngewe hari indirimbo Imana yaremye kuko hari ibindi utifuza ku Mana muri ngewe hari harimwe amashimwe ntabwo n'umugore n'umucyane n'umugore ndamushaka uvuga ngo kuba uyu munsi ntaguru rugendo rurangira yego yes yego urumva muwa uri kunkurikira niho yavuze ngo ahari umuntu yarakurira ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga muririmbira Imana amashimwe haleluya mukuririmbira Imana amashimwe haleluya kuvuga imirimo y'Imana hari abadayimana bihishwemo hari bitangaza hari imirimo ikoreka Imana ishimwe urumva ko uyu munsi harahageze ariko ahageze hari naho yavuye haleluya nawe rero wiha satani cyuho wirizwa n'uwo mubabaro birashoboka ko uyu munsi waterura indirimbo muri wowe ushingiye ku kimana yakoze wavuze ijambo ryiza buri ryanyubatse ngo aho turi haruta aho tuvuye kuko aho tuvuye hari ibyo tutari dushoboye uyu munsi inageza naje neza ariko hari igihe kigeze kigera ndibuka nigeze haguruka njya kureba data wacu ngiye kumusaba itike mvuye kimisagara njya hitwa nyabisindu ngenda namaguru ngiye kumusaba itike ngo subire mu cyaro aho turi rero haruta aho tuvuye hari iby'Imana yakoze hari ahantu wavuye nubwo naho ugeze wenda uhafite ibibazo nubwo ahugeze hari ibyo kirwana nabyo hari ibyo kiri kurwana nabyo ariko banza usubize amaso inyuma iyo ngiraza kukubera intwaro yo gutsinda haleluya mu yandi mambagamba imbaraga zikurenza aho uhagaze uzivana wanyuze imbaraga zikurenza kuri icyo kigeragezo wicayemo uzivana mu kindi wigeze utsinda Imana yakunyujijemo mwongere mugirira Imana icyizere Dawidi yabivuze neza ubwo yajyaga imbere ya Sawuli yego yaravuze ati ngewe mumbwire gusa mumbwire icyo ndiburwane nuri ya mugabo icyo ndibugororerwe Sawuli ngo akarebye aragasuzugura ni kabisi bajya badusuzugura ariko batazi imbaraga z'Imana ziduhishemo umuntu akakureba inyuma kubera ko wumye kubera ko amateka yagukonjonjoye ko ku isi yakwigishije ariko ejo hawe hari mu ibanga ry'Imana muri twe hayishemo igisasu cy'amashimwe haleluya dayimoni zijya zipfa Imana ishimwe cyane hari igihe ziza kudusakuriza zishaka kutwibagiza Imana yacu ariko iyo wibutse Imana ishimwe hari umuntu wakubwira ngo ntaho Imana ntacyo yakoze ariko wita wibuka ku mufuka ugahita wibuka kwambara ijipo z'abagore kandi uri umusore mushumba haraho Imana yamvanye haraho Imana ingejeje ntabwo ndi umuntu ufite ubwoba bw'ubuzima ntabwo ndi umuntu ufite ubwoba bw'imibereho ndimo ndarwana intambara nziza yo gukiranuka no kwizera ndabizi ko naho mpagaze Imana izahandenza ndimo ndatanga ubuhamya n'ejo natanga ubundi burenze ku bw'imbaraga z'Imana Dawidi rero nawe ageze imbere ya Sawuli yamubwiye ijambo rikomeye ubwo babonaga Sawuli yabateye ubwoba ubwo yamuhaye ubuhamya imbere ya Satani hakenewe ubuhamya nta kindi kintu watsindisha Satani ni ubuhamya kubwira Satani ko hari Imana ishoboye hari Imana izura hari Imana ibeshaho hari Imana ivana umuntu epiyo ngiyo umuntu baramutaye umuntu adafite shinge adafite rugero nicyo kintu kizatuma Satani ativanga mu byawe atsindwa noneho aravuga ati njewe injurebe iyi
intare yazaga ndi umushumba aragira umukumbi wa data iyo yazaga umva nayihuburaga mu kanwa umwana we gafata nkamuvutagura nkamuvutagura niyo dubu nayo yazaga naravutaguraga muyandi magara bavuga ati iyo mana nabanye nayo nabanye nayo ikankoresha ibyo izaburite kungabiza uriya mu Filisiti utarakebwe ariko uzi ko ari ibintu Imana igiye kugabiza bera Imana ishimwe uzi ko ari ibintu Imana igiye kugabiza babayizeye hari ibintu Imana igiye kukugabiza muroko hari ibintu Imana igiye kukugabiza we wumvise ubu buhamya Dawid aravuze ngo kurira kwararira umuntu nijoro ukararurira kandi nigisha ijambo ryitwa kurira wabo waririye mu buriri nuwariza abantu babibona byose byitwa amarira Dawid yigeze avuga ngo ajya barakurorongotana kwacu agafata amarira yacu akayashyira mu icupa Imana giye kureba marira yawe kandi ugiye kubyukana guseka mu izina ryawe musho ntago twakinjira mu kanya ko gusoza reka dusoze ariko turashaka kubwira ngo igisaso kiri buturitse daimoni zikurimbe haleluya haleluya nashimwe yibyo wanyuzemo ahari umuntu yararira kurira ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga reka rero dusoze tugusaba sengera buri wese nzi ko ari benshi bari kudukurikira kandi barira Yuwa muga nuvuze neza ngo arira bareba arira no mu buriri byose byitwa kurira apfa kuba hari ibintu bimwe agakantu nkavuga naje gusanga hari ibintu bavuga ngo amarira ngo atemba ajya ahubwo naje gusanga impamvu umugabo ataririra imbere nuko twe twitwa ntago aririra imbere y'abakubonamo imbaraga ni umutwe uragenda ukaririra mu buriri ukaririra hirya iyo ngiye ariko yaba yo marira yo hirya yaba namarira wahagaza aha ngaho ukarira buri muntu wese urimo kurira amarira yawe Imana yayabonye Dawid aravuze ngo kurira kwararira umuntu ninjoro bagacya mu gitondo impundu zikavuga reka mvuge ngo akanwa kawe ndetse n'amaso yawe amazi iminsi ashoka mwa marira akanwa kawe kuzuye umuborogo ariko Imana igiye kukuremera amashimwe umumama witwa Hana yamaze igihe kinini narira kubera kutabyara ngo acurirwa na mukeba we Penina ariko umusozi wo kutabyara ari mu gahinda gakomeye ariko ngo igitondo kimwe gishiro ari Imana abwira Imana gahinda ko mu mutima arayibwira ngo nure mu mabaro w'umuja wawe warangiza nunyirengagize warangiza ukanyibuka ukama umwana w'umuhungu nzamugutura Imana ishimwe ngo Imana imwitegereje iravuga ngo kubwiyo mpamvu amarira yawe ngiye kuyigezayo reka nkubwire muroko nkubwire ngo hari amarira wariraga hari amarira umva wabwiye abantu ntibabasha kuguhoza kandi nubwo baguhoza barataho komeza urire ariko Yesu agiye kuguhoza ugiye kubyukana guseka ndagira ngo uzamurane nanjye kwizera ndagira ngo uhagarane nanjye kwizera hanyuma sengane nawe mana data batwese uri mwijuru mana y'imbaraga nyinshi mana y'icyubahiro mana iriho kandi izahoraho imana idakenye imana yihagije imana ivuga bikaba haleluya imana itegeka bikaba yavuga bigakomera imana ihindura amateka abantu bagahindura amagambo ndasengera umuntu wari urimo kurira hari umuntu warizwaga n'amateka amaze igihe kinini hari umuntu warizwaga n'ibibazo ahagazemo ariko ndamusengeye kugira ngo Imana imuvane mu mubabaro mu izina rya Yesu imuvane wako gahinda wirukana imbaraga z'amakuba wirukana imbaraga z'igisuzuguriro ujye uhindura amateka abantu bagahindura amagambo hana wamuhaye umwana yakanwa ke kuzura amashimwe Imana ishimwe cyane ndagushimye ko hari umumama utwumvise hari umugabo utwumvise hari umubyeyi utwumvise hari umukecuru utwumvise hari umwana muto utwumvise hari wenda ukiri mu mufuka nk'ona abagabo hari uwabaye mu buzima bwo gusuzugurwa hari ubaye hari urushye hari uremerewe Yesu ndagushimye ko bw'ibitangaza ukoze ndagushimye ko bw'amashimwe uremye ndagushimye ko amarira yabo yahojeje ndagushimye ko bw'indirimbo utanze tuguhimbarije ibyo ukoze kandi tuguhimbarije ibyo uremye tubigusabye tugushima mu izina rya Yesu Kristo amen Imana ibahe umugisha shalom shalom amen